yaje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye mwese aho muherereye, mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye, mwe mukunda ibyo nkora. Ndabashimira kandi cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe bashyashya kwica nayo birakoreka ikaze cyane nanone. Hari ukuntu umuntu ashobora gukoresha kimwe mu bintu utunze mu rugo kikaba ari cyo kikurangiza. Tuvuge bano bantu bakunze gukoresha ibintu by'imyuka mibi, ashobora kubona akantu gato y'iwawe akagaheraho, akaba ari gukoresha kagaguteza ibibazo bitandukanye. Tuvuge n'urugero, ikintu cya mbere murabona ukungu gukunzu hajya haza ibitagangurirwa, turatuntu dukunze abantu bakunze kwita ngo ni supaneti, tuba tumeze nka supaneti, utunyini dutagangurirwa ugasanga nko mu iguni cyangwa ahandi hantu. Kariya kantu ntabwo ari keza. Umuntu nk'uku nguku abantu baba baturanye, ariko ukaba uturanye n'abantu bagufitiye amashyari. Nigeze kubabwira nti umuntu ugufitiye ishyari nta kintu na kimwe kibaho gishoboka atagukorera, ntacyo apfa kuba agufitiye ishyari. Muri iryo shyari ibindi byose biza biryuririraho, ugasanga haturitse ikintu kinini cyane. Utu tuntu rero ntabwo ari twizi, iyo ukabonye ugakuraho ntigakomeze kubaho ngaho. Bafite ukuntu babikoresha, nibo baba bazi amabi yabo. Hanyuma ikindi kintu murabona uku nguku dufata imyenda ishaje rimwe na rimwe, hari usanga bayihinduye itorasho bakayikoropesha, iriya bintu ntabwo ari byiza. Murabona kwa kundi uba uyanitse, wa muntu ashobora kuba yarabuze ahantu aguhera. Bano bantu bakunze gutwara imyenda y'abantu bakabagirira nabi, noneho akaba yaza agatwara umwenda wawe akagenda akawukoresha ibyo akora. Kuba warakoropeshejwe ntabwo byamubuza gukora ibyo awukoreraho, cyane ko umuntu aba yarawambaye iyi myenda ishaje nyine. Ikindi kintu, gukoresha umweyo mu gukora isuku. Buriya umweyo ni ikintu cyo kwitondera. Umweyo ushobora kuwukoresha ukagukuraho ikintu washyizweho cyangwa ibintu bagukoreyeho. Kimwe n'uko bashobora kuwukoresha kubona ahantu uzivuriza bikaba ikibazo, cyane ko utazi ikintu wakoreweho. Okay, wahabona ariko biragorana gukoresha umweyo. Umuntu ashobora kuwukoresha rwose ubuzima bw'undi akabushyira mu kaga. Umuntu ashobora kuwukoresha ari umuntu uzi gukoresha umweyo, wari umuntu uzi ubwenge, wari umuntu nyine umuntu ufatika. Iminsi uko igenda ishira, iminsi uko igenda ishira, ukagenda ubona ugenda uhinduka, ubwenge ubona ntawamenya ahantu bwagiye, nyine ukabona ko wahindutse mu bigaragarira amaso, n'abakureba bose bakabona ko wahindutse. Umweyo rero nk'uku nguku uba hari abantu bakora nk'isuku, noneho ukavuga uti se mu cyumba ko mbona hari gusa nabi, wakoresha umweyo nkabanza nkakubura utuntu tw'utwanda ndi kubona, noneho nkabona gukoropa. Ni byiza pe, ariko uriya mweyo wakubuye mu icyo cyumba cyawe ntabwo ari byiza ko ari wa mweyo ugenda ngo uwujugunye aho hanze, ubundi wigendere. Nko mu bantu baba mu gipangu cyangwa abantu benshi, hari igihe nko mu rugo rwawe muba mwifitiye amahoro, mwifitiye umutuzo, nta rwaserera igiha, mbese nta satani nyine utuhabaye, akaba ari twa tundi dusanzwe kuko ntazibana zidakomanya amahembe, ariko akaba ari bya bindi nyine bihita birangira. Noneho umuntu akagucunga arabibona kuri gukora isuku mu cyumba, kuko ntabwo yabiyoberwa. Ushobora kubivuga cyangwa se nako ntabwo yabiyoberwa umuntu muturanye umuryango ukundi, noneho agafata wa mweyo akagenda akagira ibyo akora. Guhera uwo munsi ugahera ubwo ushwana n'umugabo wawe cyangwa se n'umudamu wawe cyangwa se n'abana bawe, mbese rwaserera zigatangirira aho ngaho. Akaba ari wa wundi wakubwiraga neza, ariko guhera uwo munsi bakoresheje uwo mweyo wakoresheje isuku mu cyumba cyawe, amahoro ntiyongere gutaha muri urwo rugo. Ahandi ho wenda nta kibazo, ariko
nko mu cyumba cy'ababyeyi ntabwo ari byiza ubundi umwe y'umuntu akoresha hariya ari nko mu gipangu nta wundi muntu bavogera nta kibazo mushaka gukoresha n'ibindi ariko ari nk'ahantu bahora bakurebuzwa bagushakaho impamvu kugira ngo nawe ubone kwa kundi abantu bavuga ngo arakabona ngo nawe se yabona iyo abantu bahora bakuvugira kuriya uretse ko Imana ijya itubera amaso twebwe nta kintu dushobora na kimwe kwirinda atari Imana iturinze ariko nanone hari utuntu duto cyane umuntu yakitwararikaho impamvu mvuze ngo duto cyane ni uko Imana ari iturebere byinshi kandi binini uwo mweyo rero ukaba ubika wenda nk'ahantu mu nzu ubone n'ugashaka uwa rusange wo gukubura hanze cyangwa se wo gukubura no mu nzu mu isuku isanzwe ariko atari wa wundi uvuye mu cyumba cyawe ni byinshi nababwira ni byinshi nigeze no kubibabwiraho hari video nigeze kubibateguriramo ariko ibi birahagije kandi ni iby'ingenzi ubwo rero hari ubwo umuntu aba atarabizi ariko iyo umuntu abimenye nabyo biba ari ubumenyi bwiyongereye ku bundi mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane Imana ibarinde.